ikintu cy'ambere mu kwirinda diabete no kugira imibereho iboneye ikintu cyitwa gukora imyitozo ngororamubiri buri munsi gukora imyitozo ngororamubiri buri munsi nibura iminota 30 ku munsi minuta 30 ku munsi nubwo ukora imyitozo ngororamubiri ushobora gukora imyitozo wenda ushobora kwiruka ushobora no kugenda ariko ku buryo nibura ubira icyuye kujya nta iyo ukoze imyitozo ngororamubiri ntubira icyuya nta gusa naho nta kintu wakoze ukagenda ukabira icyuya ushobora araba abafite ahantu bashobora kujya nko muri aho bita aho bakorera za aerobic babandi bakora imyitozo itandukanye ngororamubiri nk'ahantu muri sale biba byiza hari abashobora kujya muri gym tonic ibyo bita gym tonic aho nawe ushobora kujyamo byagufasha nibura iminota 30 ku munsi hari umuntu ushobora kuvuga ati ese nayikura he ko nta mwanya mfite dore kandi nicyo kibazo abantu bakunda kugira bavuga ko niba uri nk'umuntu utega nk'imodoka byakabaye byiza wenda ute uviriye mu modoka nibura nk'icyapa kimwe mbere yo kugera iwawe kugira ngo nibura ugire urwo rugendo ugenda n'amaguru byagufasha ikindi nanone ushobora gukora mu gitondo ushobora kubyuka ugakora imyitozo birashoboka mbere y'uko ujya muri kuce ko byagufasha cyane ikindi ushobora gukora nanone ni uko ushobora kugira nk'itsinda ry'abantu bajya mukora imyitozo byagufasha cyane bigatuma kuko icyo bifashaho ni iki ni uko ya sukari ukonsoma ya sukari kuko wenda kandi ntagarukaho ni uko iyo unywa isukari nyinshi iyo unywa isukari nyinshi ishobora kuganza wa musemburo ukomoka niba umusemburo wenda waba ukeneye isukari iringaniye wuko ufashe nyinshi ni ukuvuga ngo hari isukari izasigara bigatuma barwa gashya rugomba gukora cyane kugira ngo rubashe kubona isukari yo gukora na ko isi umusemburo wo gukoresha ya sukari noneho rwarwa gashya rukunanirwa rukazagira igihe noneho rutangira gukora vuba icyo gihe rero ko iyo bigeze aho ngaho ibibazo biba byavutse uba ugomba kwitwararika ikindi kintu wakora kugira ngo ubashe kwirinda diyabete ni ukurya ibyo kurya bikungahaye ku bihingwa ibihingwa ibiribwa bituruka ku bihingwa ushobora gufata hari ibihingwa ibiribwa bituruka ku bihingwa byo murabizi hari imboga hari imbuto hari ibinyampeke ibinyamisobe hari ibinyamisobe hakabaho ndetse murabizi na biriya bya by'ibinyabijumba yaba ari ibirayi n'ibindi n'ibindi bitandukanye murabizi ni ukuvuga ngo iyo urya ibyo kurya bituruka ku bihingwa cyane bituma umubiri udakenera uriya musemburo cyane nyinshi kubera ko biriya bihingwa byo bisa naho biteguye byo bikarushya igogora ntabwo birushya igogora ku buryo iyo ubiriye ubundi byakabaye byiza uramutse uretse n'ibyo kurya biturutse ku nyamaswa wenda n'inyama ukazireka waba ugize abahoje amahirwe menshi yo kutarwara n'ibyo yakurwara ariko njyewe navuze ngo byaba byiza uramutse ushoboye kuzireka waba ugize umugisha kuko haba hari indwara nyinshi wirinda harimo na kanseri harimo na za diyabete harimo n'izindi ndwara zitandukanye ariko noneho ugomba kugerageza kubigabanya ku buryo bushoboka ugomba kugerageza
kugera kiza kugawe kwa umuntu ugenda gafasha n'isanyu z'inyama akajya kugira abantu bajyaga bagenda gafasha ikiro cy'inyama ari n'abantu bajyaga kugira ibyumba bakubwiye niba basanga bakamwohereza kugira rero abo ngabo akenshi baba biteza ingorane zo kuba barwara indwara zitandukanye cyane cyane zijyanye navuga mu mibereho icyo bita lifestyle. Izo ndwara nizo twavugaga nka diyabete, hakaba harimo na za kanseri, harimo kanseri buriya n'umubyibuho nabyo umubyibuho mwinshi nawo urya ni uburwayi, hakabamo n'indwara z'umutima, ikindi ugomba kwitaho cyane mu kwirinda indwara ya diyabete, ugomba kunywa amazi menshi. Kunywa amazi menshi nibura ukanywa nka litiro ebyiri ku munsi z'amazi. Ni ikibazo abantu ntabwo bikunda kuborohera kugira ngo babashe kunywa amazi, ariko kunywa amazi nabyo ni ibintu by'ingenzi cyane bifasha mu kugabanya ingorane zo kuba warwara iriya ndwara ya diyabete. Lifestyle diseases ni indwara zijyanye n'imibereho yacu. Urabona nk'uku nguku abantu basigaye bagenda bagatega imodoka aho kugira ngo wenda bagende n'amaguru. Uko ubaye abantu basigaye barya ibyo kurya byuzuyemo amavuta menshi, ugasanga bararya amafiriti, bararya ibicyakumva ko ari byo byo kurya byiza. Ibyo byose ni ibijyanye n'imibereho yacu uko tubayeho muri iki gihe. Urabona ikoranabuhanga rigenda rizana ibintu, ari amatelefoni hari ingaruka zayo murabizi, ari n'ibindi. Ni ukuvuga ngo imibereho yacu nibyo bita lifestyle uko tubayeho. Izo ndwara rero nizo zirimo indwara za diyabete, harimo indwara za kanseri, harimo indwara z'umubyibuho ukabije, harimo indwara z'umutima. Kugeza ubu indwara z'umutima nizo zica abantu benshi ku isi. Ego reka wenda tuze hanyuma ufite ikibazo araza kukibaza, cyangwa ufite icyo twavuga icyo yatwungura nabo aratubwira. Rero ngira ngo dukurikije umuvuduko w'uburwayi, ntekereza ko ubonye ko ari ikibazo gikomeye dukurikije uko bagenda abarwayi bagenda biyongera. Kuko nagiye kureba nko mu ishyirahamwe ry'abadiyabetike hari i Kigali, usanga harimo abarwayi barenga 2020 mu ishyirahamwe. Mu gihe ureba ujya kureba muri misanzu, ugasanga nyine ko nababwiye barenga 1,300,000 mu Rwanda hose. Bityo mbona ari ikibazo gikomeye, kandi ikibazo cyabyo ni uko iyo yamaze kugufata ntabwo ivurwa, ntabwo ushobora kuvurwa, ariko kuyirinda byo birashoboka. Rero hari ibintu ushobora gukora nibyo nyine nababwiye byo kugira kwita ku mirire yawe, ikindi ukita ku ukanywa amazi ahagije, ikindi ukagerageza kugabanya n'isukari nyinshi. Abantu banywa inzoga n'itabi bakabireka, ibyo nabyo biragufasha. Hanyuma ukagabanya no kurya amavuta menshi, kuko nabyo bidaniza umubiri, bigatuma urwa rwagashya bigeraho rukanarizwa kuba cyarwana kuba ngo gerigeze umusaza usanga ugize ikibazo gikomeye. Ikindi mashobora gukora ni uko niba mu muryango w'iwanyu hari umuntu ugeze kurwara diyabete, ni byiza ko uhereye ku myaka 30 bagira abandi inama ko bajya kwa muganga kujya gusuzumisha bakareba, kugira ngo utangire gufata ingamba hakiri kare. Iyo ufashe ingamba hakiri kare rwose ushobora gukomeza kugira ubuzima bwiza. Kabarero nagira ego kuvuga ko ari birashoboka ko ishobora kuba birashoboka, ariko nicyo kinini biterwa n'imibereho yacu uko bibayeho.
Rero nagira ngo mpagakiye hano hanyuma niba hari ibibazo cyangwa se ufite icyo yakunganira n'abarakeneyeho. Murakoze. Bo ni impuguke muri ubwo burwayi mfite utubazo tubiri nshaka kubaza. Icya mbere hari ibiribwa turya. Abaturage tumenyeye kurya ibijumba, ibirayi, imyumbati, inanasi, amacunga tuba twanabyejeje. Byo kubera isukari bifite ni uruhe rugero cyangwa nabyo bishobora kudutera uburwayi bwa kanseri? Iyo sukari yacu icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, uretse ko twakwirinda inyama cyane cyane nizo twumvise ko zishobora kugira uruhare runini. Bo ariko akabazo k'amatsiko, uretse kumva yenda mu birenge hagwa ibinya cyangwa imitsi ikurya, ikindi kimenyetso nkatwe tutagiye kwa muganga cyangwa abaturage twafatiraho kugira ngo tumenye ko nta buri umuntu yafashwe cyaba ari nk'ikihe? Murakoze. Mu buryo bwahuranije ni uko iriya sukari ituruka mu bihingwa iyo kabisa umubiri uyikoresha neza nta kibazo kibaye. Ni ukuvuga ngo ushobora kurya ibyo ushoboye, urugero urwo ari rwose rushoboka ku bijyanye n'ibituruka ku bihingwa nta kibazo. Gusa nanone icyo ugomba kwitaho ni ukugerageza nyine kurya indyo yuzuye, ngira ngo urabizi, ntabwo warya ibitoki byonyine cyangwa ibijumba byonyine. Ubwo ibyo by'indyo yuzuye nabyo ni ibindi, wenda ni isomo kwabyo. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ibituruka ku bihingwa ushobora kurya as much as you can, ibishoboka ibyo ushobora byose. Ok. Ikindi kimenyetso twavuze ko umuntu agira ikibazo cyo kujya kwihagarika buri kanya, cyane cyane bigeze na nijoro ukabona uri kujya kwihagarika kabiri cyangwa gatatu nijoro, uzatekereze ko ushobora kuba ari ikibazo. Umuntu ujya kwihagarika niba banyoye ibintu byinshi byo birashoboka, ariko niba utanyoye ibintu byinshi ukihagarika kabiri cyangwa gatatu nijoro, ushatse wajya kwisuzumisha. Icyo ni kimwe. Ikindi ushobora kumva ucika intege, uburyo ukumva imbaraga zawe ziragenda zicika ku buryo budasobanutse, uburyo butari bumenyerewe, atari uko wakoze imirimo y'ingufu, nabyo aba ari ikibazo. Ikindi nababwiye ni ibijyanye n'uko ibyo byo kugira ibinya mu birenge nabyo birumvikana, nabyo biri mu bimenyetso bigaragaza ko ushobora kuba utangiye gufatwa n'uburwayi bwa diyabete. Hari n'ibijyanye n'uko ushobora kumva mu maso yawe utari kutabona neza, nabyo bishobora kuba kimwe mu bimenyetso by'uburwayi bwa diyabete. Numva muri make ibyo ngibyo navuze.